abasirikare batojwe babyuka bagasobanura ibisobetse. Abasirikare babaye maso bakakira ibitagomba kwibagirana. Abanyembaraga bahaguruka bahangara ibihishira mu mwijima. Abaharanira amahoro binjiza bakungahaza ibibereye u Rwanda. Abanyamurava bagakiza ibinyamehe byashoboraga guhungabanya igihugu. N'abarinzi b'igihugu bagashimangira ibikomeye bikomeza imitima. N'abanyembaraga kuko bakumira ibishobora kudukomeretsa. N'abanyamurava kubera yuko bashyira imbere ubushishozi bushyigikiye u Rwanda. N'abanyentwari koko kuko baharanira icyahora cyubaka igihugu. Abaharanira amahoro bagakomeza bahagaze ku ntego z'igihugu. N'abanyabwitange kuko bahora ku murongo uhamye ishema ry'u Rwanda. Abasirikare b'intwari bagakomeza basingiza igihugu cyabo. Iyo ngiyo ni RDF, Rwanda Defense Force. Niyo yahoze yitwa RPA, Rwanda Patriotic Army, cyangwa se mu gifaransa APR, Armée Patriotique du Rwanda. Iki gisirikare cy'u Rwanda cya RDF ntigisanzwe kuko intego zayo ni ukurinda ubutaka n'ubusugire bw'igihugu, Territorial Intelligence and National Sovereignty, gukorana n'izindi nzego z'umutekano mu kurinda no kugarura ituze, kuba hafi y'abaturage mu bihe by'impagarara, gushyigikira iterambere n'imibereho y'igihugu. Kubera yuko RDF ntago ari igisirikare gusa, ahubwo igira uruhare mu bikorwa by'iterambere, ndetse kandi hakaza no gufatanya mu bikorwa by'amahoro n'umutekano mpuzamahanga. Hari byinshi abantu bibaza ku gisirikare cy'u Rwanda RDF, Rwanda Defense Force, ku bigendanye n'imyitozo abasirikare b'u Rwanda bahabwa binyuze mu bigo bitangirwamo imyitozo. Ibyo bigo biratandukanye cyane, harimo nka National Basic Military Training Center, iri riherereye mu karere ka Kirehe. Hakaza Gabiro Combat Training Center, Rwanda Military Academy Igaku, ndetse na Rwanda Peace Academy riherereye i Musanze. Ngaho nkurikira, nje ndi Dive Korandi, ndi intumwa y'ibyegeranyo. Ntobora ibihishe nkabihindura ukuri, nkavana mu mwijima ibyabuze ubusobanuro. Ndi ijwi ry'ubushishozi, isoko y'ukuri, kandi ndi umunyabwenge uhindura inkuru umurage. Salute kuri Dive Korandi, umuhanga utoranya ukuri nk'umwambaro w'icyubahiro. Ubundi mbere yuko tumenya ibindi, banza wumva aka kantu. RDF, igisirikare cya leta y'u Rwanda, gifite inshingano zo kurinda ubutaka n'ubusugire bw'igihugu. Mbere y'umwaka w'1994, igisirikare cya leta y'u Rwanda cyitwaga FAR, Force Armée Rwandaise. Iki gisirikare cyashinzwe nyuma y'uko u Rwanda rubonye ubwigenge mu mwaka w'1962. Nyuma y'uko jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 ihagaritswe n'ingabo zari za RPA. Igisirikare cy'u Rwanda nyine cyo kuva icyo gihe cyitwaga APR, kuva mu mwaka w'1994 ukagenda ukageza mu mwaka w'2002. Mu mwaka w'2002 igisirikare cy'u Rwanda cyahinduriwe izina, kiva kuri RPA cyangwa APR ubundi kijya kuri RDF, Rwanda Defense Force. Mbere yuko tugana ku gice cy'imyitozo abasirikare bahabwa nk'uko twabyemeranyijwe muri iyi video, mu nyemerere tubanze turebe ibyiciro by'amapeti muri RDF. Muri RDF amapeti cyangwa ranks agabanyijemo ibyiciro bibiri by'ingenzi. Harimo icyiciro cy'abatari abofisiye na ni commissioned officers, ndetse n'icyiciro cy'abofisiye commissioned officers. Reka duhere ku cyiciro cy'abatari abofisiye na ni commissioned officers. Habanza private, akaba ari naryo peti rya mbere ry'umusirikare usanzwe. Nyuma ya private hahita haza ipeti ryitwa lance corporal. Nyuma ya lance corporal hajyaho ipeti ryitwa corporal. Iyo uvuye kuri iryo peti rya kaporari uhita ujya ku ipeti rya sergeant. Nyuma y'ipeti rya sergeant hahita hakurikiraho ipeti ryitwa staff sergeant. Nyuma ya staff sergeant hahita haza ipeti rya second warrant officer. Nyuma y'iri peti hakaza ipeti rya warrant officer. Uyu warrant officer ni rwego rwo hejuru mu basirikare batari abofisiye. Hanyuma mu nyemerere turebe uko amapeti agiye akurikiranye mu rwego rw'abofisiye. Habanza second lieutenant, akaba ari ryo peti rya mbere ku mwofisiye mushya. Nyuma ya second lieutenant hahita hazaho lieutenant, akaba ari rwo rwego rukurikiyeho.
nyuma ya Lieutenant hahita hazaho Kapiteni, akaba arirwo rwego ruri hejuru ya Lieutenant. Hanyuma iyo uvuye ku ipeti rya Kapiteni uhita ujya ku ipeti rya Majoro. Nyuma y'urwego rw'ipeti rya Majoro hahita hakurikiraho ipeti rya Lieutenant Colonel cyangwa se nanone Lieutenant Colonel. Iyo uvuye kuri iri peti rya Lieutenant Colonel uhita ujya ku ipeti rya Colonel nyirizina. Hanyuma iyo uvuye kuri Colonel uhita ujya kuri Brigadier General. Iri ngiri ni ryo peti rya mbere mu byiciro by'abajenerali. Hanyuma hahita hakurikiraho ipeti rya Major General. Nyuma y'uko uvuye ku ipeti rya Major General uhita ujya ku ipeti rya Lieutenant General cyangwa se Lieutenant General. Hanyuma nyuma y'ayo mapeti yose hahita hazaho ipeti rya General. Ubundi abasirikare ba RDF bahabwa amahugurwa ndetse n'imyitozo binyuze muri ibi bigo bikurikira. Abinjira mu gisirikare bwa mbere bahabwa training z'ibanze. Izi ngizi bazihererwa muri National Basic Military Training Center iherereye mu karere ka Kirehe mu ntara y'Iburasirazuba. Hanyuma muri Rwanda Military Academy iherereye mu Bugesera igako hafatirwa amahugurwa y'abofisiye. Gabiro Combat Training Center iherereye Gabiro mu karere ka Gatsibo. Iki ni ikigo cya Combat Training n'amahugurwa y'abayobozi b'ingabo, Command and Leadership. Rwanda Peace Academy iherereye i Musanze mu ntara y'Amajyaruguru. Ahangaha hahabwa amahugurwa cyane cyane agendanye no kubungabunga amahoro, peacekeeping operations. Nanone hari indi myitozo ihabwa abashinzwe military police ihererwa mu kigo cyitwa Military Police Training, nacyo kiriga ko mu karere ka Bugesera. Ndetse nanone hakaza Special Force Training Center. Iyi ngiyi ntago igaragazwa ku mugaragaro, aho wenda byaba bitewe n'impamvu z'umutekano, kubera yuko aba basirikare ba Special Forces bahabwa imyitozo ikomeye kandi yihariye. Ku bigendanye n'imyitozo, mu nyemerere duhere ku myitozo y'ibanze, Basic Military Training. Ku bigendanye n'imyitozo, mu nyemerere duhere ku myitozo y'ibanze, Basic Military Training. Iyi myitozo akenshi ihabwa abasirikare binjira mu gisirikare bwa mbere inasho mu karere ka Kirehe, aho batozwa disipline ya gisirikare, kubaha amabwiriza no kumvira no gukorera ku gihe. Bakigishwa kubaho nk'abasirikare, gukambika, gutegura ibirindiro ndetse n'ibindi. Bakigishwa imyitozo ngororamubiri ndetse kandi bakigishwa no gukoresha intwaro z'ingenzi, Basic Firearms Use and Safety. Bakigishwa kwirinda no kurinda mugenzi wawe. Ahangaha kandi ntasho bahakura amasomo ku mateka n'indangagaciro z'ingabo. Ikindi kandi bahabwa imyitozo yo kwihanganira mu gihe bigeze mu bihe bikomeye. Iyi myitozo niyo yubaka umusingi w'umusirikare nyawe. Nyuma y'ibyo ngibyo hahita haza imyitozo yisumbuye ariyo bita Advanced and Specialized Training. Iyi myitozo yisumbuye ikunda guhererwa muri Gabiro Combat Training Center iherereye mu karere ka Gatsibo. Ahangaha i Gabiro, muri Gabiro Combat Training Center bigishwa ibintu binyuranye, harimo nka urban combat, kurwanira mu miji, day and night operations, squad, platoon ndetse n'ibindi. Muri Rwanda Peace Academy i Musanze ho biga ibindi bintu bitandukanye, aho biga gutabara abaturage, bakiga uburyo bwo gukorana n'amahanga, bakiga amategeko mpuzamahanga ndetse n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, human rights and international laws. Mbere yuko twanzura icyatuzinduye, mu nyemerere tureba amwe mu mazina y'abayobozi bakuru muri RDF. General Mubaraka Muganga akaba umugaba mukuru w'ingabo za RDF, Chief of Defense Staff. Major General Vincent Nyakarundi akaba umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka cyangwa se umusirikare mukuru ushinzwe ingabo zirwanira ku butaka, Army Chief of Staff. Lieutenant General Jean-Jacques Mupenzi akaba umugaba mukuru w'ingabo zirwanira mu kirere, Air Force Chief of Staff. Major General Ephraim Rurango akaba ari ushinzwe ibikorwa by'ubuvuzi n'ubuzima, Chief of Staff Military Health Service. Ndetse nanone hakaza Major General Alex Kagame akaba ari ushinzwe ingabo za Reserve Forces, Reserve Force Chief of Staff.
RDF mu kirere turamanuka, inama mu mazi tukazirwanya, bizaprovoka akazi k'abasazi. Turakurasa kandi dusize ufite akatarina yisize kurasa, aragira kugusha bikabitiga, abo nibo basore n'inkumi b'u Rwanda, abo nibo barurinda umutima utikanga, abo nibo bitangira igihugu badatinya, abo nibo bahagaze hejuru y'amahoro, abo nibo badasubira inyuma na rimwe, abo nibo cyizere cy'ejo hazaza, abo nibo RDF dukesha igihugu gitekanye. Mwakoze kubana nanje, nje ndi Dive Korante, ibihe byiza.